Yesu ashimwe cyane mwene data, ndagusuhuje kandi ndakwakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Ni umwanya wacu Youth Time Revival, urubyiruko n'igihe cy'ububyutse, ububyutse kubaho kw'Imana mu bwami bw'isi. Iki cyumweru tugiye kuganira kuri planning, umwuka wa planning, iteganya migambi. Ese ni ngombwa ko wowe wicara ufite planning, ufite imigambi? Ese umukristo akwiriye kwicara agakora planning, akibaza ngo planning mfite uyu mwaka ni iyi ngiyi n'iyi, cyangwa umwuka wera akwiriye kwicara we akamenyera planning nkazajya nyinjiramo umunsi ku munsi? Ibyo ni byo tugiye kureba. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, umurongo wa mbere, igice cyawo cya mbere. Hari amagambo avuze ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, hariho ubusa busa, mwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Iyo usomye ijambo ry'Imana ukareba kubaho kw'Imana mu migambi yayo, ubona Imana yacu ukuntu iteye, ntabwo ari Imana ihutiraho, ntabwo ari Imana ikora ibintu ngo irabyuka irabyiyumvamo irabikora. Iyo witegereje uku kuremwa kw'isi ndetse kugeza ku munsi wa karindwi Imana yakozemo imirimo yo kurema, ubona ko harimo umwuka ukomeye cyane mu Mana yacu wo kumenya ikintu ikwiye gukora, igihe igomba kugikorera, kandi n'uburyo igomba kugikoramo. Ibi ni ibintu bitatu by'ingenzi mu buzima bw'umukobwa, mu buzima bw'umuhungu, mu buzima bw'abajene. Iyo imyaka yawe uyifashe, ntubashe kumenya igihe cyawe, umenye ibikwiye mu gihe cyawe, umenye igihe bikwiriye gukorerwa, kandi umenye n'uburyo ukwiye kubikora, iteka ryose ntagugera ku ntego z'umugambi w'Imana. Kubaho ubuzima bwo guplaninga ni ngombwa cyane, kandi kwemera kuyoborwa n'umwuka wera mu byo uplaninga nabyo ni ingenzi kurusha ibindi byose. Ndashaka kukubwira ngo iki, Imana yaricaye ipanga uburyo igiye kubaka proje yitwa isi, ihera ku munsi wa mbere ngirema umucyo. Yesu ashimwe cyane. Mu isi yari itagira ishusho, mu isi yari itagira uburyo igaragara, Imana irabanza iravuga ngo iyi si ubwire mu mwijima, reka mbanze nyizane mu mucyo. Umunsi wa kabiri iravuga ngo iyi si ifatanye itagize ikintu kiyitandukanya, reka ndeme isanzure kandi ndeme n'ubutaka. Yesu ashimwe cyane. Ubutaka ariko bwari butaraza hari amazi, ngo Imana itandukanye isanzure, hasi haguma amazi, hejuru hagenda isanzure. Uwo ni umunsi wa kabiri, nta kindi Imana ari gukora mu isi itagira ishusho uretse kubanza kuyiremamo espace. Umunsi wa gatatu Imana yavuze ati none aya mazi ntabwo azaguma agwiriye ku isi, reka amazi ajye ukwayo n'ubutaka bujye ukwabwo. Imana ishimwe cyane. Icyo gihe nacyo isirema ibimera ku butaka. Imana ishimwe. Ku munsi wa kane nta kindi cyagombaga gukorwa, Imana yavuze ati ubwo isi imaze kuyihereza rero isanzure, isi nkaba ifite umucyo uhoraho uhora umuritse, ndashaka kurema ikitwa ijoro n'amanywa. Yesu ashimwe cyane. Imana irema mu isanzure ibimurika, ibimurikira amanywa n'ibimurikira ijuru. Wumve gupanga kw'Imana kugira ngo kimwe kibeho, ni uko kimwe kigomba kugitegurira. Yesu ashimwe cyane. Ku munsi wa gatanu Imana yavuze none y'amazi nayo kanyishyiremo ibinyabuzima, amafi. Imana ijya mu mazi ishyiramo amafi. Imana ku munsi wa gatandatu ijya ku butaka ishyiraho inyamaswa, ishyiraho ibinyabugingo. Yesu ashimwe cyane. Maze ibyo byose imaze kubitegura ibona yaremye umuntu rero ku munsi wa karindwi. Haleluya. Urumva umuteguro w'Imana. Ni Imana igambirira ibintu kandi ikamenya ikizabanza, ikamenya ikizaheruka. Imaze kubaka ibyo byose iravuga noneho kamagurutse umuntu. Haleluya. Irema ngo umuntu iramubwira ati baho noneho. Iyo imaze no kurema umuntu iravuga ati nguhaye ubutware, ibi byose uzabishyire ku murongo. Mu kubaho kwacu Imana yaduhaye umuhamagaro wo gukora planning, wo gushyira ku murongo, wo kumenya gutondeka ibintu. Yesu ashimwe cyane. Iyo uri umukobwa ukaba umuhungu ukirirwa uzenguruka muri iki gihugu, ukirirwa uzenguruka mu isi, ariko umuntu atakubaza ngo uri kuva hehe, uri kujya hehe, ufite iyihe migambi, Imana igushakaho iki, wahamagariwe iki, kumenya umuhamagaro wawe, biragoye cyane ko wafite umu ajenti w'ububyutse. Yesu agenda kugenda mu bwami bwe, avuye hano mu bwami bw'isi,
yarafite umugambi ukomeye. Abwira intumwa ngo ntihagire ikintu mukora, umva Imana y'imigambi. Nimugende mwicara ahantu mu cyumba cyo hejuru hamwe twakundaga gusengera. Mubanze mutegereze umugambi w'Imana wuzure. Imana ibahereze ububyutse, Imana ibahereze umwuka wera. Kubera iki? Kubera ko hari ikitakorwa hatari ibyabanje. Mwene data, ibintu uri gukora n'ibiki bye, ibintu uteganya gukora n'ibiki biri kubibanziriza kugira ngo bizabashe kukwinjiza muri biriya. Imana iri kuvuga ngo iki? Ntago waba umu agent w'ububyutse, ntago wabasha kugenda ngo ubwami bw'Imana ubushyire ku isi udafite planning y'Imana. Twicare, twemerere umwuka wera abanze aduhishurire icyo twaremewe. Iyo ugiye gukora planning mu buzima bwawe, ni ngombwa ko utangirira kumenya naremewe iki ubundi mu isi. Niki Imana yanjye wanzaniye gukora hano mu isi? Iyo ni intambwe ya mbere. Iyo umaze kumenya umuhamagaro, iyo umaze kumenya icyo Imana yifuza kukubonamo hano mu isi, utangira kugira ubwenge bw'Imana bukwigisha ukuntu umunsi ku munsi uzagenda ubaho, uzagenda ukora, uzagenda urushaho gutera intambwe, ariko intambwe ikwinjiza mu by'Imana yakuremeye. Iyo utangiye gukora imigambi ukayikorera hanze y'icyo waremewe, ntago byemera, ntago ububyutse bwemera, ntago bwemera. Ububyutse buzahagurukira muri bya bindi Imana yakuremeyemo. Potential y'ububyutse, imbaraga z'Imana, manifestation y'umwami Yesu muri wowe izahagurukira muri bya bindi waremewe. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi ukubaho k'umugambi w'Imana ni mwiza kandi ni mugari, ariko ubugambi Imana ifite muri wowe iri kuguhamagara ngo utangire kwicara. Turi mu kwezi kwa mbere, mu kwezi kwa kabiri umenye icyo Imana ishaka gukoramo, mu kwezi kwa gatatu kugera mu kwezi kwa 12 uzicare mu kwezi kwa 12 uri umusore ubwira Imana ngo ngira Paul y'ibyo wampamagariye gukora muri uyu mwaka. Ubwira Imana uri umukobwa ngira Paul y'ibyo wampamagariye gukora umwaka utaha. Imana iguhe umugisha. Rero kubaho ubuzima bwa planning ni ngombwa cyane. Kwemerera umwuka wera ukamubwira ngo mfasha gutekereza neza, aho kugira ngo umare amezi 12 y'uyu mwaka ugenda udafite planning wahawe n'Imana. Wamara amezi 6 y'uyu mwaka uri kwinginga Imana ngo guhishure planning, hanyuma ukamara andi amezi 6 uri gukora ibintu uzi neza kuri kubikora kandi ari Imana ibishaka. Planning iragoye kuruta kwimplimentinga ibyo Imana yakweretse ugomba gukora. Mwene data, reka dusenge, reka winginga Imana iguhishurire umugambi wayo muri uyu mwaka. Reka ube umukobwa w'imigambi, ube umusore w'imigambi, kandi umenye gukora buri kintu cyose mu gihe cyacyo, ugikore nk'uko bigomba gikorwa, kandi ugikore nk'uko Imana ishaka ko gikorwa. Ndakubwiza ukuri, uzatangira kubona ubuzima bwawe uva ahantu Satani yabushyize, uzatangira kubona kubohoka kudasanzwe mu mibereho yawe, uzatangira kumva ibitero byari biri kugutera byinshi byagusangaga ahantu nawe utazi yuva, utazi yujya, bikakwambura imbaraga. Ariko niwinjira mu mwuka wo gusaba Imana kugira ngo ikumenyeshe imigambi yayo, ugendere mu migambi yayo, uzabaho ubuzima bwo kugaragaza potential ya revival. Habwa umugisha, ba umujene w'imigambi, kandi umwuka wera gufashe kugambirira ndetse no gushyira mu bikorwa imigambi y'Imana muri Kristo Yesu. Imana ikwishimire mu izina rya Yesu Kristo. Amen.